Ndagushimiye wowe wahisemo gukurikira amakuru ndetse n'ibiganiro tugiye dutambutsa hano kuri KN Radio, aho tubagezaho amakuru aba arimo aragenda avugirwa mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Ni ibintu bibabaje cyane kandi biteye agahinda kubona umukozi wa leta nka Gitifu afungirwa mu nzererezi. Ibikomeje kubabaza abatuye mu karere ka Ruhango, bibaza impamvu umuyobozi ukomeye nka Gitifu afungirwa mu nzererezi. Ese inzego z'ubuyobozi zo zaba zatangaje iki? Abaturage bo barifuza iki nyuma yo kubona umuyobozi ngo bikundiraga afungirwa mu nzererezi? Ese n'ubundi uyu muyobozi we yaba yakoze iki kugira ngo bamufungire mu nzererezi? Kumara natwe uyu munsi maze ujye munsi y'iyi nkuru urabona ijambo subscribe cyangwa sabone, utukandaho n'akazugira kaza nako ntugasige nako tugakandaho. Icyo gihe uzaba ushimangiye yuko ugiye kujya uba uwa mbere mu kubona amakuru meza ya KN Radio tugenda tubagezaho umunsi ku wundi. Reka twitse gatoya ubundi tuze tubavira imuzi n'imuzingo iby'aya makuru y'uyu muyobozi wisanze bamufungiye mu nzererezi. Reka nongere bahe ikaze bakunzi ba KN Radio, aho tubagezaho amakuru aba arimo aragenda avugirwa mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Benshi bagize ubwoba, abandi nabo bibatera agahinda nyuma y'inkuru itari nziza yumvikanye mu karere ka Ruhango, nyuma yo gutungurwa no kubona umukozi wa leta noneho by'umwihariko nka Gitifu afungirwa mu nzererezi. Abagiye batandukanye bagaragaje uburakari bukabije bibaza icyo uyu muyobozi yaba yakoze cyatumye bamufungira mu nzererezi. Iyi nkuru itigeze ishimisha abatuye mu karere ka Ruhango, yabereye mu karere ka Ruhango mu murenge wa Kabagari, aho havugwa inkuru ya Sedo w'akagari ka Bihembe umaze igihe kingana nk'ukwezi mu kigo bafungiramo inzererezi. Abahaye amakuru itangazamakuru bavuze ko uyu muyobozi w'aka kagari ka Bihembe witwa Ndagijimana Marike ko yafashwe mu ntangiriro z'ukwezi kwa Nzeri 2024. Abahaye amakuru kandi itangazamakuru bakomeza bavuga ko uyu mukozi akimara gufatwa yahise ajyanwa muri Transit Center Kibero iherereye mu murenge wa Nungwe mu karere ka Ruhango. Aba batanze amakuru kandi bibaza impamvu umukozi wa leta amakosa yaba yarakoze atatuma ashyikirizwa ubugenzacyaha kugira ngo abazwe ibyo akekwaho. Umwe muri abo baturage wahaye itangazamakuru ariko utigeze wifuza ko atangazwa amazina ye mu itangazamakuru, mu magambo ye yagize ati: ntabwo duhakana ko yaba yarakoze amakosa, ariko abakoresha be bagombye kumwandikira agahanwa bikurikije amategeko agenga abakozi ba leta. Uyu kandi watanze amakuru akomeza avuga ko niba ari amakosa y'akazi ashinjwa yari kuba afungiwe kuri sitasiyo ya RIB akagezwa imbere y'ubushinjacyaha. Iyi nkuru kandi yagarutsweho n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kabagari Ntivuguruzwa Emmanuel, aho yabwiye itangazamakuru ko kugeza ubu nta Sedo bafite ufunzwe usibye uwo bakurikiranyeho imyitwarire idahwitse yo mu kazi bisanzwe. Uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kabagari Ntivuguruzwa Emmanuel avuga ko muri ayo makosa harimo kwiyandarika ku kazi niyo makosa akurikiranweho. Ubwo yasubizaga itangazamakuru mu magambo ye yagize ati: umukozi wese utarava mu kazi aba akiri mu kazi, rero ntabwo tuvuga ko Sedo wacu afunzwe ahubwo nuko hari ibyo akurikiranyweho.
Gusa uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kabagari nigeze ashaka gutangaza iyo myitwarire itari myiza inzego zirimo kumukurikiranaho. Gusa uyu gitifu kandi avuga ko atabasha gusobanura mu buryo bwimbitse ibyaha akurikiranyweho, usibye ko akurikiranyweho imyitwarire mibi gusa. Kandi hari abavuze ko uyu Ndagijimana Marike yakundaga kunywa agasinda ari mu kazi, cyakora bakavuga ko kumufungira aho hantu batabyakiriye neza, ndetse ko ari ukumukoza isoni mu bakozi bagenzi be, abaturage akemurira ibibazo ndetse n'abo mu muryango we. Nubwo gitifu atigeze yerura ngo yemeze amakuru y'ifungwa ry'uyu mukozi w'aka kagari, ariko kugeza uyu munsi uyu Ndagijimana Marike afungiye muri Transit Center ya Nongwe iherereye mu murenge wa Nongwe. Iyi ni KN Radio ukomeje gukurikira. Iyi ni inkuru yo mu karere ka Ruhango, aho Sedo w'akagari afungiwe mu nzererezi. Ibikomeje kubabaza abagiye batandukanye, aho bavuga ko batunguwe no kubona umuyobozi afungiwe mu nzererezi, bakavuga ko bino bitari bikwiye ko umuyobozi nk'uyu nguyu afungirwa mu nzererezi. Ngo niyo yaba yakoze amakosa ameze ute, bitari bikwiye ko afungirwa ahantu nk'hariya hateye isoni. Ndagushimiye we twabanye mu makuru yacu uyu munsi. Icyakora niba ari ubwa mbere dusuye, ndakwinginze mukunzi wacu, ijya munsi y'iyi nkuru urabona ijambo subscribe cyangwa se abone, utukandaho n'akazugira kazana ko ntugasige nako tugakandaho. Icyo gihe uzaba ushimangiye yuko ugiye kujya uba uwa mbere mu kubona amakuru meza ya KN Radio tugenda tubagezaho umunsi ku wundi. Mu gihe kandi umaze kumva iyi nkuru, ijya ahatangirwa ibitekerezo maze uduhe igitekerezo cyawe, haba ari igishima ibyo dukora ndetse n'ikitugira inama y'ibyo twazahinduramo mu makuru tugenda tubagezaho hano kuri KN Radio. Si ibyo gusa kandi, fata iyi nkuru mu gihe umaze kuyumva uyisangiza abandi, kugira ngo nabo bumve aho ibyiza biri, ko nta handi ari hano kuri KN Radio. Mukomeze mugire umunsi mwiza, kandi Imana yo mu ijuru ijye ikomeza ibane namwe umunsi ku wundi.